Ubuse mwese rero mbasubize muri Andive. Umva ko ibintu ngo ni wane. Ngo ni? Wane, wane, wane. Bitegura umukene agiye kugira ngo aragwa. Kandi agomba hari amakuru mfite. Shyira hano mbanze nk'ikuru. Nyihera Ibintu amakuru. tujemo hano ngo hari umuntu bagiye gukubita akanyafu ku nda. Ndababwira ni uyu munsi ni The Ben yaje muri iki gihugu, nzane ariko bya byapa mwana. Today is the day. Today is the day. Umva, ni ukuvuga ngo ni ibidasanzwe. Ni ibidasanzwe. Uyu munsi bawandike. Uyu munsi turi i Nyagatare. Yego. Urawutandukanyiriza he n'uw'i Musanze? Itonde. Ibyo byonyine. Kuba The Ben ari kumwe na Bruce Melody, turacyazamura Melody, kuko twititira dufite nta nubwo tuba tugomba kwegerana nawe. Melody yatumiye The Ben mu gitaramo. Oya, reka ahubwo wenda byagenda gutyo, kuko hit dufite twebwe ntayihuriye n'iya Melody. Melody si Munyakazi akora ibyo twakoze kera. Genda habwira uti rwose Melody sinabivuze mwana. Ejo muri tujya i Musanze, Melody twaramuhonze. Abahungu batangira kwibaraguza uti ari mwaguze abafana. Twe ntabwo tuba tugura urukundo, iyo umuntu adukunze Ahubwo hari aradukunda. amakuru. Mwishyize hamwe, ariko muziye hamwe. Tuziye hamwe. Hari imodoka squiriyari, hari inyuma hari imodoka squiriyari. Bruce Melody tugiye kumukubita akanyafu ku nda, ihita igabanyuka direct. Kanya. Hari ibintu numvise ngo Bruce Melody yaguze abamotari ngo biruka Ngo n'abanyonzi. N'abanyonzi. Ahubwo turahageze turababona, baragiye. Melody yagize yagenze bite? Abamotari batuguraga bari Nta muntu wa Bruce Melody uri hasi. Uriya se ni wande? Uriya ni wande? Urukundo rwa urukundo Abo mubona ni abafana ba Urukundo rwa The Ben, ba The Ben. Urukundo rwa Ben ni ku mutima. Kameramani, nakurura kuzi umutima wawe uzi ukuri. Kameramani, yego. Umva, ni mu Rwanda. Tugomba gukora agatendo. Agatendo ari iwacu, ari Uganda, hafi ya Uganda. Aha ni mu Rwanda. Turi wano. Turi wade. Batutegeje ne wana wanene, turi wanene. Wanene, wanene. Wanene, wanene. Bari wano tunabateke, turi wa turi wa. Sawa. Vuza ifirimbi. There you go, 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 there you go. Watoranyije wenyine, yaba TikTok, yaba Facebook, yaba YouTube, bose tukugezaho amakuru, ibiganiro bigamije kumenyesha imyidagaduro ndetse n'amakuru. Reka tuganire n'abo dusanze hano, nabo tumenye impamvu. Ntangire. Yes, all right. Kuva Kigali kugera i Nyagatare, urabona ko abantu biteguye kureba abahanzi babo, abantu biteguye kuza kwishima. Uyu munsi ni umunsi udasanzwe, ni umunsi tugiye kuba turya show. Ese aba bantu bose muri kubona bafite abahanzi baje kureba, kandi bafite byanga bikunda uwo baje gushyigikira. Hanyuma ndaza kugenda mu bajene hano mbabaza bimeze bite. Iki ni igitaramo cya kabiri nyuma y'uko i Musanze mwayibonye byagenze. Reka mbanze mbaze abajene hano, numve uko bimeze. Bimeze bite? Nk'ibisanzwe nyine, umuhanzi wa nyawe ni Melody. Wowe urafana nde? 001. Urafana? 001. 001. Ubwo ni Bruce Melody. Okay, aha biteze. Byiza. Meze fresh. Meze fresh. Aha, wowe urafana nde? Bruce Melody. Bruce Melody. Yego. Ko nta muraro ufite buri 001? Eh. Reka numve n'abandi bajene. Salama. Salama. Umeze neza? Meze neza. Witwa nde? Uwimana Salomon. Wowe waje gushyigikira nde? The Ben, The Ben. The Ben. Yeah. Tiger B. Yeah, kabisa. Nta murara ariko uragira. Tiger B, Tiger B. Yeah man, yeah man. Salama, salama. Yes. Umeze neza? Eh, meze sawa. Witwa nde? Nitwa Shani Khan. Uri uw'i Nyagatare cyangwa nawe wahaje gutya Ndi kure? uw'i Nyagatare. Aha, urashyigikira nde today? Ndashyigikira The Ben wacu. The Ben. Yes. Oh, wow, uri kubona mu by'ukuri ko ndabona uyu munsi kimwe kwa kimwe, cyangwa se hakagira umuntu uri bubikore sana. Ariko hano hari n'abandi bajenewe baje gufana.